Shuti muteza amatwi Radio Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico mwiriweho. Uyu mugoroba itorero ndamutsa rya RBA ryabategura igice cya mbere cy'umukino witwa Ingo Inguguna. Wanditswe na Niyitanga Jean Paul unononsorwa n'itorero ndamutsa. Ni kuki nakumva ko amahoro yanjye yaturuka ku kuyabuza undi? Ese koko njyewe nta nzira y'ubuzima nanyuramo kandi kampa amahoro ntayabujije undi? Nubwo twese tuzi neza ku iherezo rya muntu kuri iyi si ari urupfu, ariko burya nta wuzi umunsi n'isaha. Bityo kunoza urugendo rwawe kuri iyi si ugerageza kubanira neza abo mwayihuriyemo ntako bisa. Uyu mukino uratwigisha ko burya kubuza amahoro umuntu umwe ubu yabujije benshi bamukomoraho ibyishimo. Duharanire kubaho twiberaho tunaberaho abandi. Dukurikire umukino. Kuri wakoze cyane kongera gutekereza ko dukwiriye kwicara ahantu nk'aha tuje tukaganira pe. Nukuri narimaze igihe kinini narihebye cyane. None ndumva nagaruye agatima. Ndagukunda cyane rwose. Cyangwa kondira. Twumvikane rero wa musore we. Kise kandi. Nako bari tazari. Nizere ko kunyitutyo uzajya ubikora turi twenyine twirira ahantu nk'aha. Urumva? Cyangwa se mo kimwe? Ubireke burundu. Sura nyihakanye ntabwo ndi sheri wawe. Itonde gato twumvikane. Ibyo bya sheri ntawe bigutumye. Nakubwiye ngo genda gake. Ariko se ko nk'umuntu twakundanye imyaka 5 yose kuko ubwo nuko utangiye kunyumfata. Ewe, nabasinyanye mu rukiko barasinyura nkaswe twebwe. Imana ishimwe ko tutari muri abo rero. Kuri kuba rwose wasohokanye hano byangaruriye icyizere. Ndetse na ya mishinga yo kubana numva twayisohokura rwose. Mama we. Si byo se? Kandi nukuri nditeguye umwari mwiza wanyuze umutima wanjye. Ndumva rwose ari we rukundo rwanjye ubuzima bwose. Barita zarutumva. Nakubwiye ngo kuba nagusokanya no sikubwi impuhwe z'urukundo. Ariko se kuko niba ari nikosa nakoze kuki utarimbwira ariko urukundo rwacu rugakomeza rugasugira? Barira umbwire umuntu dufitanye igihango cy'uko twabyaranye. Nakubwiye ngo iki baritaza? Nakubwiye ngo iki? Kuki uvunira ibiti mu matwi ntunyumve? Ishano ni wowe. Ubu nzareke kuvuga ko twabyaranye rero ngo nuko udashaka ko mbivuga. Nanjye mu matwi. None se kuba nareka kubivuga bikuraho ko keva ari umwana wanjye nawe. Ntiyame. Nongere mwiyame bwanyu mwiyame baritaza. Ntiyame mbikuye mu rwara rw'ino. Sinzongere kumva hari hantu namuhingutse uvuga ko twabyaranye. Uranyumva? Ndiko sumwa. Ndakwiyame. Ko nkubaza ntusubize. Kuba nareka kubivuga birakuraho ku mwana w'ameza abiri ufite atari uwacu twembe. Ngiye w'umwari nkubwiye ko ntigeze mbyarana nawe. Ufate mu mutwe. None se wancaga inyuma yo gutera inda ubanza kuyingerekaho none uburanyihakanye. Baritaza rero mubwire. Tusa rwose umbwire ni nibyo nashakaga. Uyu mwana ndabizi neza ko ari uwo twabyaranye. Urumva? Rwose. Ariko njye sinshaka na rimwe ko witwa se. Ndetse ntuzanigira ugira ubihingutse aho tutazavaho mvangira. Kose mwukagira Imana mwe. Ishyano rega riragwira. Nawe uri ishyano rega. Ntabwo ariko ari wowe n'isi ishyano. Unyumve neza kandi. Urumva. None se urambwira ngo ndakuvangira. Ndakuvangira. Ubundi se niye mpamvu ituma udashaka ko uyu mwana nitwa se? Ariko ikibazo umwana wanjye se ari baritazari we. Nyemera ni iryo zina koko. Sinasere gutwaye iki. Va. Sinjye kora ngo mwana wanjye ubutinde pe. Aha. Yo mwari mwana muzehe.
Mwana wanjye afite uburenganzira bwo kugira se wishoboye. Apana wowe makanika wiri ryukanisiga vidanje z'imodoka nazo zitari zawe. Ariko urabiza umwana. Ntumbwire ko ushaka kumbuza uburenganzira ku mwana wanjye se kandi. Twumvikanwa. Ibyo byo sinabyihanganira na gato. Mbigusubiriremo sinabyemera rwose. Ubyumvikana. Ntabwo nshobora kubyemera. Uzabyemera kuko niko bimeze. Ninjye ubikwibwiriye. Nako ninjye ubigutegetse. Ibishoboka umwana. Ibishoboka. Uriya mwana nuwanjye. Ubyumve kandi ubyiteho. Byanditse. Ibyo by'ubukene ushinja se wanyatsindezo ndazibura ngewe. Nakubwiye ngo we bari tazari ni wabasha kubyara umwana wanjye kiye w'umwari mwene muzehe. Mukobwa wo kumurwa, mukobwa yitabaga kangarana. Ngo mukobwa? Mukobwa nyine. Arawa. Uri umugore koko warabyaye. Muhore mwumve. Uri umugore wanjye bari tazari. Ubyumva ubyitwa. Aho ngaho se nyine. Ndavuze ngo cika ziba. Wowe nakubwiye ngo ntiwabasha kubyara umwana wanjye. Turumvikanye. Naho wabibasha kandi. Ntabwo washobora kumurera. Byabaye wamurera se wamureresha iki nawe utishoboye nzajya gushaka ba nyirantuze na bamukantuzi iyo ngiyo mu cyaro nibo muberanye umva nkutwira umwana umbwira se iki ibyo wigira byose naguteye inda umbyarira umwana ibyo biri kundya mu matwi biri kundya mu matwi byakurya ariko niko kuri kandi ndagukunda nifuza ko umugore wanjye tukarera umwana wacu ndetse tukanabyara abandi urumva neza komanda mama we mama we si Kundi nkubaze baritaza. Mbazumbaze ikese. Aho mukiri bazaga. Ko nyina w'umwana ari umenya se. Wowe nkwi akanyohera yovuga kuri se. So this. Zindi bindi. Ibyo wivugisha ngiye ibyo ntibindebe. Icyo nzi cyo nuko umwana ufite ari nge twamubyaranye. Ikindi nuko mufite uburenganzira nka se. Urumva neza? Uzini kindi? Kindi si kindi kiri. Icyari cyanzanye no kukureba nta kindi. Nashakaga kukwihanangiriza. Umiri byo banga ubiranu kure cyane kandi nange nyibagirwe urumva aho uzajya umbona ujye umfata nk'umuntu usanzwe ibagirwe byo kubyara n'ibiki byose ndimo numva kugira ngo sinze byarimo ni kumwa ugize gutya ntabwumvise subiriramo nkumve neza ndakubwiye ngo unyibagirwe mu mutwe wawe usibemo kutwigeze kugirana ibihe byiza uranyumva neza umwana ushaka kwitwerera ndabizi ko ari wowe kuko twamubyaranye wakabimenye wakabimenye se nyine ariko nafashe icyemezo cyo kumuhindurira ise nkamuha ufite amafaranga ufite amafaranga nkamuha uzabasha kumwita akita no kuri nyina ibyo bishyira mu mutwe ibyo wivugisha ndakubwiye ngo ibyo byose ntabwo ngi byananiye kandi naragusabye ngo tubane urabyanga bana nawe ariko nshaka iki wowe ubwawe niwishoboye ngo uzajya kunshoborana n'umwana wanjye ewe ubu se ahantu nk'aha wigeze cyangwa uzigera ugira ubushobozi bwo kuhasohokana umwana nakunze nk'imana koko waretse kunteresha avuna agahinda watuje tugakomeza urukundo rwacu tukarera ishami ryadushibutseho tukiyereka ababyeyi tukanabakorera ibirori bakizihira tukagira umuryango buri wese yishimye ibyo urimo koko nibi Saman umwanya sinavukiye kugira umuryango nzajya mparanganya kuko nashatse umutindi nkawe kandi uburanga bwanjye unyemerera kubana n'uzamenya akamenya ko ubwiza bwanjye bukenera ibirungo urumva nge ntabona akamenyera buri kimwe cyose nange nkabaho ubuzima nezerewe nta munsi n'umwe nganye ariko ubundi reka nkubaze umwana urambaze iki ubwo ninde ugiye kugerekaho umwana wanjye umubeshyira koko Ibyo se birakureba muhungu bitandeba. Oy. Kaho rye naho kana kugureye wuzuzi bwondo utahe ndabize ntiwabasha kuyegorera. Umva umwa. Umva iki? Ndakubwiye ngo ntusuzugure ngo nuko ari we wasohokanye. Nago usuzugura se? Simfite impamvu. Iyi. Tavugeshe ukuri. Wowe uretse kwigurira ikigage ari kindi wabasha. Yesas. Yego ye. Ahubwo ndabona amasaha ncika. Mbwire niba hari n'ibindi ufata nsige mbikwishyuriye nigendere. Hari aho uri mu nyumvira ko gasuzuguro. Urizaza mu bikize hakaye gasuzuguro. Ibi nta gasomboro. Ibi ngukorera wowe wabyibashiriza. Avagesha kureka kwisaza mu mafuti. Sha. Tuzi umenye ko ntacyo yishoboreye di. Ndakubeshyera se. Kozawe nizo ugiye kunturira. Gusa ugomba kwibuka gasopo naguhaye. Umva reka nkubwire umwana. Umbwira se iki? Kuba ngukunda ntibiguha uburenganzira bwo kunsuzugura. Urumva neza? Niba nitwaza ibiwanguriye. Subira mu cyumba. Kunyaga se mwana yanjye. Ariko dore ngo arivumbura ye. Wamubona ahaguruka yagira ngo agiye kwishyura fakture. Itu. Mwagiye mwemera mukakira ubukene bwanyu koko.
Ariko se sheri ugubyutse ujya he koko? Wanjye ariko. Urabona haraho ngiye sinica hangaho. Numva ukuntu nsubije nkaho nkubajije nabi. Muri iyi minsi watewe n'ibiki mugabo mwiza. Ko nsigaye mbona warahindutse. Ntacyo yewe. Uguritse imitima nta kibazo ufite. Wambabariye ukambwira ko twasezeranye kubana mu bibi n'ibyiza. Nukuri niba ari n'ikibazo niteguye kugufasha kugikemura mugabo mwiza. Mahirwe mugore wanjye. Rwose ryamusinzire nta kibazo ufite. None se niki kiba kikubyukije iki gicuku? Nakazi mba ntekereza yewe. Simbyemeye pe. None se ko kuva mbere hose akazi wagahoranye kandi ukaba utarigeze urara ijoro nk'uko. Ubu kusa ukwezi kwa karindwi nkubaza ikibazo ufite ukanga kumbwira koko. Ega ibintu ku kazi ntibihora ari bimwe. Birahindagurika si igitangaza. Ariko ubwo kubizi twashakanye dukundana umunezero ari wose nta bukene dufite ntaki kuko bigeze naho usigaye ntera umugongo uri umugabo nishakiye mu bara. Nukuri birambabaza cyane mugabo mwiza. Nifuza kenshi ko dushyikirana nk'abashakanye tugasangira umunezero nk'umugore n'umugabo. Ariko mbabazwa n'uko iyo ngukozeho unyiyima cyangwa ugahita ubyuka ugasohoka. Ariko urabizi ko mu byo twasezeranye harimo kubana mu bibi n'ibyiza cyane rwose. Ubwo rero niba ibi bihe bikubereye bibi ujye unyihanganira nyine. Erega ko kwihanganira simbyanze mugabo mwiza. Kinteye impungenge nuko udashaka ko tubiganiraho ngo niba bishoboka ngo ufashe ariko umunezero ugaruke mu rwacu. Mahi wanditse ugasinzira koko ubwo urashaka wiki? Mubara sinkubeshye ndagukeneye pe. Umaze iminsi unyiyima kandi birambabaza disi. Nakubwiye ngo ihangane yewe. Ariko nzihangana ngeze ryari mubara? Uko si ukwezi kwa karindwi bigenda bitya. Ngewe sinumva impamvu ntera umugongo ndi umugore washatse. Twarasezeranye imbere y'Imana n'amategeko rwose ngiye ntabwo mbizi. Nta deni rya banki dufite ngo riraguhangayikisha. Nta bukene dufite abana bacu ntibaburaye natwe nuko. Nta mwana wabuze menerivare. Harya ubwo ikibazo utambwira ni ikihe? Mahi watuje koko. Ubusa ngewe ugira ngo hari uko mba ntagize. Ntako ntagerageza ariko bikanga rwose. Nuko rero niba unanarwaye bivuge tuzajye kwa muganga. Oya, nta burwayi mfite pe. Ariko uzi n'ikindi mubara. Nkeneye ko umbwiza ukuri ukankura mu rujijo rwose. Ukuri kwikize. Ukuri kw'ibyo ubamahandi. Kuko ntibyumvikana na gato. Tugera mu gihe cyo kubaka urugo ukinumira. Nagukora utashwe nta mbaraga. Nkeneye ko umbwira niba hari ahandi bakoresheje izo mbaraga mbimenye. Mahi. Karame. Naho ugezeho kunkekera ibyo se? Ndabuzwa n'iki se kumpa impamvu yo kubigukekera? Nukora kose. Mbega icyondo we. Niko niyita. Ubwo se ubaye iki? Ubantu kuko wowe ntiyagutera isoni? Ndebera inkweto navanye mu rugo hera. None maze kubinombe gusa n'ukuri kw'Imana. Urakabye ariko koko. Ntabyo se. Ubusubaye cyo ngaho. Ubireba neza. Ehangaye. Gusa ni njyewe ugize gutya rwose ngo ntumumenyane n'umuntu nkanjye uba ahantu habi nko gutya. None nuko rero uzahimuke rwose. Uzahimuke rwose. Rwose bari tazaza akabye. Nzahimuke se ngehe. Uzahage ku mwana n'abana. Akazi kanjye kari kandi nkaba ntakimura rugira ngo bizagende gutya. Uzahimuke rwose. Ubu wowe igaraje ukoramo waryimura mutu ushaka kwimuka koko. Aha. Yewe reka ibyo tubireke. Ngaho ngwino uri wicaye muri geto tube tuganira ndabona hanze adasa neza da. Tugende. Ntawamenyesha nuko ikaba yanatuvangira da. Yewe natuvangira byo rwose. Niko nita ndabona ifaranga rimaze kuza sha. Keto yawe warayiryoheje rwose. Icaro nyibwira iby'umuhoro wawe na wa mugore wawe ubindi bireke. Ariko rero ntiwiheze hano rwose. Hano mpafite akabyeri icyaka n'ikigufata ndakuzi rwose wihereze. Nita sugira ngo nakabasha wa musore we ko numva ibyanjye ntazi ibyo aribyo. Iki? Aha. Wese kandi ntumbire ko inkuru ugiye kumbwira atari nziza. Aha. Niko. Umwari yarakubeshyaga ntabwo yigeze gusohokana baritaza. Birutwa niyo atari kubikora shanita. Wa rwose ntabwo mbyumva. Aha. Byumve. Umukobwa mwabyaranye yaguhamagara ngo ndifuza ko duhura ahantu runaka tuganire tunasangire. Tunywa akantu tugire gute agamije kukubabaza. Umva nkubwiye nita.
na nubu ndabyibuka nkumva ndasuherewe numva nushaka kubyumva cyangwa rwose mbabara ntumbeshye ntumbeshye ukuntu hanze kugira icyo umbwira ngo paka tuzabanze duhure ubwo ntumvaga ko ari inkuru ishyushye mbese ugiye guhitunyeza gahunda y'uko ntakubeshye nari natangira rwose imyitozo ukuntu nzaba umusangiza w'amagambo mu bukwe bwawe n'umwari subiza amerwe mu isaho rero ntabwo ubonye cyangwa ashaka abonye yarabaye nabi kubera kubyara uhitamo kumureka umuntu akubwira inshuti yanjye ibyo bintu si byiza rwose bikwe kuba kubyara imfura baritaza baritazari rwose turaziranye nkubwire unyumve kwihakana umwana wawe byazakugiraho ingaruka mbi ukazicuza amazi yararenze inkombe ubonye yabahe mubi maze umubonye wese akajya yibaza uko gakecuru gasa nawe kabya ngahore nese ubwo byagenze bite nita ejo nabonye ishyano n'amaso yanjye gutya gutya urumva ndaryumva ndangije nzinga umurizo ndataha ngeze mu rugo kurya birananira njya kuryama gukuramo imyenda birananira n'inkweto biranga neza ibyo byose ndabirarana kubera umwari gusinzira nabyo birananira urumva neza nakira ngo nsinziriye gato nkarota umwari ansubiriraho amagambo yambwiye ishyano nabonye riragatsindwa none se umwari yakubwiye ngo iki sha kubisubiramo birangoye ariko nyine yarambwiye ngo sinzongere gutekereza ko nabyaranye nawe urabyumva ngo mwibagirwe ko nta bushobozi mfite bwo kubyara umwana we urumva ikindi ngo niyo nakugira sinakirwa kumureba sha uranyumvira none se arakubeshyera ndetse wayimuteye kureba umukobwa yaba ari umuhemura kuko n'ukuntu mwakundanaga bikomeye inda ni iyanjye kandi n'umwana yabyaye n'uwanjye yewe ibyo byemewe ubwo ngubwo ntubwiye ko yakubujije kuvuga ko ari uwawe ngo bivuze ko wemujyanye n'undi rero si ibyo yewe mvuga urumva byose ngo ndazira ubukenisha urumva ngo ntabwo agikeneye kumva ko njye w'umukanishi nabyaranye n'umukobwa mu mujyi urumva umwari uwo ari we ngo hari benshi bafite amafaranga kandi bazajya bayamuha ndetse bakitwa se w'umwana wa mukobwa nuko ateye reka nkubwire yaransomeye ndimo kurya inkoko yanguriye ndimo no kunywa ibyo yanguriye ngeze aho numva ntibirenga umuhogo birahagama urumva yanyishongoyeho numva mpindutse akabwa akabwa ariko akangaka kakabwana katazi no kwicira imbeba nshya muvandi warakubitetse kabisa none se mbwiza uvugwa se uriya mwana yabyaye niwe mwamubyaranye cyangwa se wawe koko ariko umbwire utambeye nyumvira ntiyitanga ni ukuri kw'imana mbabarira umbwire pe reka nkubwire wowe ubwe yemera ko twamubyaranye urumva kandi ibyo nanjye nabihamya pe ahubwo icyo adashaka ni uko ngo umwicire umurongo w'ubuzima yahisemo kuko atagikeneye ko nitwa se w'umwana yewe ngo namwicira isoko kuko ntituri ku rwego rumwe aha yewe burya abantu koko bahinduka nk'igicu rwose umwari ubu mbona aha ndumva ntazi icyo ndi cyo pe nibuze neza neza ejo mfite amahugurwa ngomba kuzajyamo ariko sinzi niba nzabasha kuyakurikira neza rwose yangane kandi ukomere muvande ukuntu se shana nimaze gukusanya ubushobozi mvuga ntumwari ubwo yabonye akazi nanjye nkaba ngafite ngiye kureba ukuntu twapanga ubukwe vuba none ndebera pe ndebera sha mbese urabigenza ute mwana ntacyo mfite cyo gukora urebe umwana wawe na nyina cyangwa ese ubwo koko kuki butambwiye ko watinze mu biro abandi batashye ngo nze mbe ngufata neza uri umwana mubi maze umwari karame ndakwiyamye amasaha akazi yarangiye fata inzira utahe gira vuba nyine yarangiye niyo mpamvu naje kukureba ngo twigire mu byacu nta mwanya mfite kandi mpora nkwiyama inshuro nyinshi wumvise sohokera mu biro sugende sohokera mu biro ugende nibere mu kazi koko ese ubwo nta n'akavizi ukangisha kamubara utegita amashiri umwari havehave nakubwiye ngo nsohokera mu biro vuba wumvise imitego yawe uhora ushoramo narayimenye mana yanjye wisamye warasandaye kera rero ngombwa iki wisamye warasandaye kera mbisubiremo sawa warakoze yaba urunyihunza waranyihungije kirya igihe unerinda twajyanye ku mazi mu ntara burya si buno rero burya si buno buno rero byararangiye wanteye inda narabyaye umwana wanjye nawe ameze na neza urumva icyo wigira ni ibiki umwari karame
nyumva neza nabo se gutuje shiri wanje mwiza ndakumva mugabo nihebeye attention si ndi umugabo wawe wumvise ndi umugabo wa mahirwe mama w'abana banje babiri Eren na Bertrand ibyo bindi nge ushaka kumbwira sense byari byo kuvuga abantu kwibagirwa Kevin kwibagirwa Kevin twabyaranye nakubwiye ngo sohokira mu biro nikorera akazi muko wumvise yego ibyo wigira byose niba namahirwe ari umugore wawe ni umugore wanje nyine nisezeranwe nanye ndi umugore wawe twarabyaranye kandi ntuteze kubihakana nari kuko dufitanye igihango Kevin twabyaranye ntazareka kwitwa wawe soni uri rutse wirutse si biki uri imyoza rego uri imyoza ubusa batwumvikane mu bara ubu ndaje ngo mpa amafaranga yo kugurira umwana wawe ibyo akeneye byose urumva ibyo bindi uri mu byo sinzi byari byo ariko akanakumiruye kumiro siki ntacyo umwe rugishize ngo uhaye amafaranga ariko none ngo urashaka andi wese kwejo wariye ntukenera kurya umunsi hazi kusetsa we sikama wumve kukubyara bimera urumva ubudise ko yavugisha cyo nkubwiye ibyo umwana akeneye ntarakubwira ibyo nyina akeneye ariko niba naremeye umwana nguha amafaranga uhora umbwira rimwe na rimwe mbeshya ubwo nawe kukuranya kayiki ufite akazi ntuhembwa niba simpembwa ariko ko numva uhunga inshingano wa mugabo we ko numva uhunga inshingano twaryamanye wishimye ushishikaye none ubu byavuyemo imbuto ntushaka ko tuyisangira uko byagenda kose sinzasiba kukubwira ko ariwe wankoresheje amakosa koresha amakosa kunchunga nanyoye inzoga nabwo ariwe wanshutse ukazivanga ntabizi zikansindisha vuba kandi nabi sha warangiza wabona ntakibasha kwimenya ukajya kundyamisha mu cyumba cyawe ubundi ubwo nabwirwa n'iki ko twaryamye rekera umbara rekera aho twumvikane utanye no guhakana ko twaryamanye rero mubara nyumva neza narakoroheye ariko nushaka kumfungana umutwe nzagukorera ishyano ntaje utarekose umva rero nkubwire mubara uzibeke none wihakana inshingano urebe ngo ndagushyira ku karubandisika kota asoni fite byinshi ndamutse mbyeretse umugore wawe naba ndeba ko mudasimbuka ariko ushaka icyo umugore ushaka icyo koko ngo shaka hwiki icyo ntaguhaye niki ikindi wibeshye gato nuguhita mvuga ko nkangisha ko wanyirukana mu kazi bityo ukankoresha ishimisha mubiri byose wabicika ibyo ndetse n'ibindi nakubeshyera byose ntibyakugwa amahoro ubifate mu mutwe ariko mwa iyo utekereje ibyo binyoma byose ugenda upapira mpimbira wumva ko kuba muzima ibyo kuba muzima mbabura tube tubiritse mu bara tubireke mpa amafaranga nagusabye ibindi bindekere n'indwara nzajya kwa muganga ngira vose maye nitahire ndabizi n'umuhungu wawe nduri yayihaye umunwa nazi ku ise ya mbere bambaye inyamafaranga agomba kumutunga urashaka ngaya se basi ngo mbone amahoro yahindara ndashaka iyo mwana nayanjye ko nkubajije umubare se nkubajije banyirayo upfa kuba umpaye 100 naho ngaho ngo ibihumbi cyangwa ibiceri mbwira nsobanura neza ibiceri nawe vanamo sheka aho ngaho nsinyire nigendere this way soni ayo mafaranga yose sinayabona ngo ntayagire ute ngiye kugusinyira 100,000 gusa kwejana kosa umva mpereza iyo sheke niyandikireho ayo nshaka umwari mpereza mpereza hano se nyine mpereza hano se nyine ibyo wigira ni ibyo garuka ariko yewe garuka nzagukora iki garuka nkwereka yewe nandika yewe wandikira iki ariko nagiye kandi nandikaho ayo nshaka urumva kandi ntubabare kuko nanjye igise cy'umuhungu wawe kindi narababaye ndanuma wigaramiye n'umugore wawe bayi kandi nagiye uyu mukobwa azankorera inkuru ishyushye pe nk'ibi mahirwe bimenye koko nakwirwa hehe Andre karame umbabarire kukubaza ibibazo byinshi ndabizi twahuriye hano mahugurwa wowe ntiwarunze imbere kandi nanjye sinari inkuzi oya humura rwose erega buri inshuti ngo yikura ku nzira nanone kuba twarahuriye hano twembi tuje mahugurwa ntiwamenya abona hari n'ahandi tuzahurira none se Andre karame nawe kuko uri umukanishi nkanjye
sekazi nuno sembaye ntariwe nabamara iki mahugurwa hanga baritaza ntuzi ko iki kigwa mahugurwa cyateguye cyategura bakanishi bamamodoka gusa nibyo ndabize ariko wasanga wewe wenda ufite garage ryawe ndetse ukabona nikoramo nk'umukanishi sha nakubeshye nge nta garage ngira pe wewe n'icyo ushora kuba nkurushijeho nuko nkora mu garage ryo mu murwa mukuru naho ukabukora mu buryo mu ntara ariko rwose ntibikuriye ko twembi turabakanishi ibyo ndabyumva pe ariko rero wakomeje umbaza nkagusubiza nkabona ntonyuzwe mbwize ukuri nawe ugamije iki Andre karame umbabarire twahuye ntazi ko tuzahura ye ariko nta cyagahinda n'umujinya mfite wenda bizagabanuka ngahoda agahinda kwikize nako ndakurenganya se wenyira abayazana ariko rero umejeje mu rujijo pe Andre karame nkubwije ukuri warampimukiye bitavugwa pe ye rwose gusa nanone ushobora kuburengana kuko ntiwabikoze unzi Nago bimeke se nemugenzi wanje. Muri iminsi nitumaranye hanga hikosa nagukoreye niriye. Aha. Konzi ko nta kibazo twigeze tugirana. Ndetse ukaburi n'umuntu twari dutangiye kuba inshuti. Uko kuguhemukira nokuwe. Andre, karame. Mbabarira nta gutura umujinya n'agahinda mfite. Kuko ndahamya ko nawe urumwe mu babintera. Wakwirukambira ko niba hari nikosa nagukoreye nkarisabira imbabazi baritaza. Andre, karame. Urumugome bisubire inshuri jana na makana rwose. Yego. Konzi ko muri Kigali haba abakobwa benshi beza. Ubu wabuze umukobwa wakunana nawe ari kutanyambuye nihebeye koko. Baritaza. Numva ntazi byo urimo pe. Banze umeke utuze nugaruka ku murongo rwose turaganira neza. Umva mbese. Ariko abahungu bo muri Kigali muri abagome koko. Bacyaga babambwira nkabihakana ariko narabyiboneye pe. Yego koko. Gusa uzajya hose uzamenye ko wampemukiye nta kindi. Ye. Cyakora uzandere umwana neza. Urumva? Nubwo mbizi ko ushobora kubutazi ko atari uwawe. Baritaza ngiye kugunga rwose ndumva ntazi byo urimo urabuzwa niki se kumpunga ko wampemuki niko Andre eh basirekana nakugira inama wenda uzana yinyibukireho inama kise uzashishoze neza uriya mukobwa kubeshya ngara gukunda ndetse ngo niwe mwabyaranye uriya mwana arakubeshya uriya mwana so wawe rwose tubimenye kandi muvandi ijya gukara mu maso kanguke pe gukara mu maso nge nagira umwana ntari nanatera nda koko Uretse no gutenda se shahu umuno mezi ko nta mukobwa mfite dukundana umva ye umva mbese ndumva mwaramaze kubigambanira ngo mujye munyihakana njewe nandeze ariko ubundi ndabica ku ruhane nshaka iki ko nubundi udateze kunkubita ukaba udateze kugira icyo bihindura reka nkubwize kuri rwose Andre mbwira ndakumva rwose mperutse kubona urimo kureba amafoto muri telefone yawe mbonamo umukobwa twakundanye tukanabyarana ariko yarangiza akanyihakana kugeza ubu ntashaka ko nitwa papa w'umwana wanjye ngo yewe sindi umukireta None kumbe niwe wa muntu ayi koko. Niwe koko Andre? Nje ngutwara umukobwa koko. Wowe umva. Reka nsubire mu mafoto rwose nyere ko umukobwa. Yazana n'uko nuko mu mukobwa ntungira amafoto nta benzi babyaye pe. Dore. Reka meze mpindura amazi umugira umukobwa. Nta urabona? Komeza ugende ndakubwira yewe. Urabona ko aba bose ndimo Aha. Subira inyuma gato ndamubonye. Aha. Dore n'uyu to. Uyu nguyu rwose. Umwari nakunze sha. Isekere sha. Isekere nta kindi. Ese n'uyu nguyu wavugaga ni wenyine. Nigeze no kurunguruka muri chat mugirana. Eh. Mbona mudutima. Sha tuzuruke rwose. Naritaza rwose ruhuka uyu ni mushiki wanje. Ngwiki ni wonkurikira mu bana tuvukana. Eh no kubyara vugaga nyine yarabyaye pe ndabizi. Boretse gato. Boretse gato ndire. Urambwiza ukuri ni mushiki wawe. No kuri pe reka nkwereke ifoto hano. Reka turebe. Ntureba hano. Aha ni mu rugo twese ko tuvukana. Iretse nababyeyi bacu. Ye? Ntureba. Eh. Dore nakandi gafoto tukira abana twiga mu mashuri yisumbuye. Yo. Disi kano gafoto ndakazi. Yigeze kukanyerekaho. Ambwira ko ari musaza we bakurikirana bifotozanyije. Ni mushiki wanjye rwose. Muvandi. Karame. Umbabarire. Nari maze iminsi nkurakariye kandi urengana rwose. None se nawe mbwize kuri. Ni wowe mwakundanaga namuteye inda ko twese wacu yabiduhishe. Ni njyewe Andre. Bara karame haraciye iminsi tudasangira icupa rwose akazubanza karakubanye kenshi pe byebere kambanda we hari igihe mba numva nta muntu ushaka guhura nawe
cyangwa nkajya mu kabari ngenyine nkanwa nakumva ndushye ngataha cyakunze ko abanywa batyo ruko ingo zibazabananiye we nkabanzi kumahirwe wawe yitonda cyane ubwo nkwiye urugamije ikigogo ya mahirwe n'umutagatifu pe hanyuma se ahubwo ikibazo mfite cyanzunze ni kimwe kambanda we gira n'iki kizi n'iki nicyo kigiye kuzanyirukansa ku gasozi kikanteranya n'amahirwe wanjye munda bimeze biteze kutambwira uwo muranda kumera rwose kandi aricyo nagutumirijeho ngo uteze yo undi wanikoreye umusaraba pe musaraba ariko ko mwikorere nako nishinje amakosa akomeye agiye kumusenyera urugo ahore ariko uzambabure ntuzigere ubihingukiriza na gato mahirwe umugore wanjye mana yanjye we umbwire niba uzacika ukagira icyo uvuga mpite ndeka kugira icyo nkubwira umura nabyo nzavuga yewe ahubwo mbwira none se winjiye undi mugore none kumureka byakomeye imbara ukunze se koko izo ngeso nigeze nzigenderamo ntazo wigeze ugenderamo ariko hari ubwo umuntu yiga ingeso akuze sigaho shaho imbeshyera ese byagenze bite reka nawe ntabwo uri kumwe ba ndakumva rwose hari ako kazi rero hari umukobwa dukorana yego nako n'umugore kuko yarabyaye nuko nta mugabo afite niwe wankoreye inkoni ishyushye kutese niwe ugiye gutuma nsara niwe ugiye gutuma mbabaza nkanashavuza umugore wanjye nkunda amahirwe n'abana banjye babiri twabyaranye kambanda we ngira ndakumva nkunda umugore wanjye cyane ku buryo ngerageza kwitwararika ngo ntamubabaze hanyuma ariko aho ngeze naratsinzwe pe ntituza nse umukobwa niba mubyaje uwo mwana afite kamba ubuse mvuge ngo ni njyewe nako ni njyewe ahubwo narashutswe pe washutswe uteze ninde wagushutse kuryamana n'uwo mukobwa n'uwo mukobwa nyine yaba indyarya yaba inyaryenge arakatse kubitwa n'imusha ushishanguranseka koko ndakuganyira ukanseka yewe akabigasekwa nk'akeza koko umuntu umugabo ni gute watinyuka kuvuga ngo umukobwa yaragushutse koko yewe rarasha ntabwo bizosha ahubwo uvuga ko wabonye iryo tako ritewe uko haryo wari uryo buno ritete mutitura tugabane naho mahirwe yihangane mubara erega amaso y'abagabo ntajya yihanganira ikimero cyiza cy'inkumi iyo ukubize ijisho icyo kimero cyiza gahunda zose zirahagarara ubundi umutima ukerekera hamwe yewe rarasha ntabyuze iyo warebaga mu mutima wanjye cyangwa uwe wari uhibereye nibwo wamenya ukuri ngaho mbwira uko yagushutse wenda wasanga bibaho da ariko ni ubwa mbere ngewe naba mbyumvise pe mva dore n'umukobwa muri iyi mu kazi hanyuma hari igihe rero twigeze kugira dutya tujya mu ntara gukorera uturi twembi ntawe turiwe wa mukobwa aho wandangarije ngo ucurwe aho mahirwe atambona sigaho shana ntabwo aribyo ushatse kuvuga ubwo rero ahantu twagombaga kurara yego twahageze bwije ku buryo byatugoye kubona amacumbi kandi n'ahantu haba amacumbi make cyane se mwaraye mu modoka oya ikintu ni uko twari twanze kujya kurara kure y'aho twagombaga kuzinduka dukorera akazi ahise mufata icyumba kimwe se reka ta buri wese yabonye icyumba cye rwose none se mwararanye mute mugira nawe umuryamana ukamutirinda kandi numva mwese mwarafashe ibyumba bitandukanye ubwo nyine byageze igihe cyo kuryama kuko twese twari tunaniwe rogamita niryamira umbwira ko wa mukobwa yahise asa akifungirana mu cyumba cyawe ararengana rwose pe none se byagenze ahubwo nyine kuko yagombaga kurara atanze raporo kuri shefu wacu mukuru yageze aharampamagara ngo hari akantu kamucanze ngo mubabariye namufasha nkabyuka nkaza nkakamufasha mbwire ko winjiye mu cyumba cyo ugasanga yambaye gusa reka da yari yambaye rwose atarajya no koga hanyuma se ibyakurikiyeho sinamenye uko byagenze yewe nongeye gukanguka mbona ndyamye mu buriri ndyamanye nawe ntakugiye wahereye usekera
Ubara. Ngo sinamungira niyi. Oya reka nkubwire. Burya abagabo ducikwa kenshi. Sibyo? Gose ndabizi gukunda umuryango wawe. Gose ngira ngo urabizi. Ko waracitswe rimwe ugakubagana nta nkabaciye amabere rwose. Kandi buryo bibiri yacu abagabo igira intege nke rwose no kwihangana kwa ntako imbere y'uwo. None ubu byagera ku nkumi y'uburanga. Sha bikaba akarusho pe. Ubwo rusi niwe mvuga iyo nyamukobwa yakwiteretse dore ko nabo batugusha kenshi. Ubwo rushyitse umutima hamwe utuzi. Wemere ibyo wakoze. Ahubwo uzashaka umugore wawe mwicare umuganiriza ubimubwire. Urumva. Gusa uzindi kuzasubirayo. Kuko waba ugiye kwisenyera rivu. Nuko utabasha kumva ukuntu bindemereye rero. Kuko ubu uretse no kuba narakangutse nkisanga ndi mu buriri bumwe nawe. Nta kindi nzi kinyemeza ko twaryamye. Mubara. Ndakumva. Biraguye kubarana n'umukobwa ngo ubuke ntacyo mukoze. Kandi nakubwiye ngo ureke gukomeza kumva ko bitabaye. Ahubwo utangira inzira yo kwiyakira no kubyakira. Numara kubyakira rero, nibwo uzatangira kubona inzira nziza zo gutwaramo icyo kibazo. Hato bitazagusenyera. Wowe tuza. Ngo ntuze. Tuza rwose. Ntuza nti. Shaho wowe ntuze ibibazo mfite. Ubu ntuze ikinkomereye wowe. Ni ikihese? Harya sinakubwiye ko yabyaye. Harya uwo mwana n'uwawe rero wabimenyesha ngiki kigiye kuzansaza umukobwa yambitse mu ngo ahoranye akamafaranga atagira ingano y'indezo y'umwana na nyina ngaho mu kazi naho atari mu kazi aba yambujije amahwemu sinakubwira none se wazemeye ukajya umuhindeza ariko amahoro agahinda sha sha umva indezo sinanze kuyitanga pe ikibazo n'ukonye k'amafaranga y'umurengera ku buryo birangira mbipfuye n'umugore wanjye bitewe n'uko nyura amafaranga make kumushahara burya rero abagabo tuzo gukubagana kandi ibyo ni ibisanzwe we niyongera kuyakwaka uzamuhe make nashaka gutera hejuru mubwira ajye mu buyobozi maze bugena y'ugomba kujya utanga ngo njye mu buke mu buyobozi ariko sha ubu urumva ntaba nishyize hanze na madamu wanjye akabimenya ariko nabwo kuko wabimubwira nibyo byiza aya none se ari utwika inzu ngo ahishe umwotsi amaherezo bizamenyekana ntabona ko ntusange bibaye bibi urumva ndetse munabishwanire kandi ubimubwiye hakiri kare akaba barabyazashyira mu kiyunga umva kamba ndakumva ngira indi nama ariko iyo yo ndayanze nararahiye sinshaka ko umugore wanjye amenya ko nabyaye ahandi uburyo nkunda ku gahinda ntiyazagashira ibyo birashira rwose ntusuza bimuhisha kugeza ryari ikibazo ni uko uwo mushinzi kazahora nkangisha kuzabimubwira tugashwana reka rero amahirwe azayamenya utarabimwibwiriye ubwo urumva atari bwo bizaba bibi cyakora byo nakoze amafuti iyo warayakoze nubwo twararyamanye nta kundi none se wa mugani we n'ibimenyetso ko abifite umva rero nkubwire mubara ndakumva ibi bintu biganiriza umugore wawe bagabo barabona yahetse impyisi irangije iramurya none nanjye umwarambereye impyisi kambanda we mbega umwamikazi we kabye ni kumwa kuko mana yanjye ni ugusiga usa sha wambonye ariko sha ndakubona ni ukuri ariko se we iyo sitire wambaye none wabanza itagurirwa hafi aha pe erega burya ibintu biriho nawe burya baba bagomba kuboneka sha kabisa rwose none se sha ngaho mbwize ukuri wenda kuba tudaherukanye byo reka mbyirengagize da ariko se usigaye ufite akazi kaguhemba angana ikima cyangwa sha wa musheri wawe asigaye aragwiriye ifaranga ritubutse umva sha ngo umusheri wanjye namubwire ko ariba ritazara ariko uri kuvuga none se we mugabo wawe mwabyaranye wumve nawe ntumbwire ko wabyaranye nawe ritazari mugahita mutandukana cyangwa sha yakubereye umwana mubi twumvikane mimi niba ushaka amahoro aturuka kuri njye w'umwari n'undi munsi sinzongere kumva uvuga ngo baritazari twarabyaranye cyore icyo kintu gishyize mu gutwi urabizi ibyo simbihakana ariko kubivuga gasopo ngo iki none se uramwihakanye ntimwabyaranye mimi urasubiriye baritazari usina namuzi ego simuzi rwose kuko sinumva ukuntu umuntu ntazi yaba se w'umwana wanjye umwana wanjye afite ise ishoboye kumwitaho akita no kuri nyina
Ya mpamvu bona meze nyasha. Ambonye ariko mindukire. Umva, babare tuzu mbwire neza we. Kuko uri kuncanga rwose nduva ntari gusobanukirwa. Yewe. Umva rero mimi nkubwire. Uhora bizi kuri ya muntu ariwe twabyaranye. Bari tazari nyine. Nakubujije kumuvuga yewe ariko nago wumva. Eh. Yiseka nabwo ari byo. Ariko none narumiye koko. Aha. Tuje ngaho nyibwirira mama. Nyine. Nabonye maze gutwita kandi mbizi neza ku bushobozi bwiyongirwa musore rwose ngo nibaritindi baritazahita zashobora kunyitaho ngo nkomeze nse neza nuko nuko nyine mpitamo kwishakira inzira nk'injijuke nyine mbizi nonzi nyine mbwira wanyicishije amatsiko yewe nyine hari umugabo dukorana ni nawe chef wanjye mu kazi ubwo rero namukinnye mutwe birangira ari wubaye nyirukuntera inda ngaho re Shaho ni muwa mga warachizi. Nuko ye. None wanyita kukuri uri kimwe cyose. Niwele nyesho kugusane zumbanao. Yewe. Shaho rumugome. Gome siki. None suwa mga wawwe afite umugore. Mba ye. Umugore gusase. Na wana wabira huko. Mana ya anji. Aha. Mbeko mwana mubi. Mwana mubi se mugize ni. Cyangwa shaba ritazarura mubeshyera se waguteye iyo nda. Sha. Nakubeshya ibindi ariko ngiye mbyiziye neza. Nanabihagazeho ku mwana byaye namubyaranye na ritazari. None se ikibazo nyine cyabaye ubushobozi buke bwo kutwitaho. Ariko mana yanjye. Byavamo. None se ubushobozi bwa mbora umwana se bukamugurana undi koko w'inzira karengane. Ibyo ntibikureba mimi. Byibarira rwose bifata uko mbikubwiye. Nzi byo ndimo. Ha. None se ubundi niba uwo mugabo mwararyamanye uzi ute ko atari waguteye iyo nda ariko gukeka ko nzi ubwenge buke muko uwo mugabo nkubwije ukuri sinigeze nanaryamana nawe ndamubeshyera icyore kuko mana yanjye none se yemeye ko ari we se w'umwana kandi mutararyamanye umva ntacyo naguhishura inshuti yanjye kandi nzi neza gutamvamo oya sinabikora Uwa mugabo nyine twajyanye mu kazi mu ntara ubwo tugeze ahantu twagombaga kurara niho namukiriye ako gakino birangira bahise w'umwana nari maze amezi abiri ntwite ese wanjye ubwo se wabigenze ute ariko mbona utema noroshye cyakoze nyine twaraye mu byumba byegeranye noneho nyine mbere yo kuryama nagombaga gukora raporo y'umunsi nyine nkayitanga ubwo rero Nena shatsa kayo gakunda. Yewe. Mama kanu nyine kamusinziriza atabizi. Nuko ubwo ndamuhamagara ngo azamfashe nyine ari ibiri kunanira muri raporo. Nibaze dis. Ahita sa. Ubwo nanjye nyine bitamwakiriza kuri iyo nzoga. Mana we, ntumbwire ko yahisabura ubwenge. Atabuburaza. Ariko mbe nayo naruhibusa. Yarabubuze kugeza naho mukuye n'imyenda yose ishyira ku ruhande maze ndaryamisha. Yesu wanjye. Ubwo nyine turaryama nkajya mwifatira amafoto atandukanye mfata yego kandindura amashuku uko nshaka. Nyine kugira ngo ngire amafoto atandukanye. Ubwenge nzi ariko urabwumva. Ubwo nyine akangutse ninjoro yisanga turaranye. Nuko ashigukira hejuru asakuza arasakuza nanjye ntituza mu bara. Yewe we. Ariko desha ubwo nyine yagiyeho arantonganya arantonganya ambaza ibyo namukoreye nyine. Nanjye nkamubwira nterega nakwifuzaga. Nyine mu kajwi k'umwirye. Cyakoze cyo ndakwemera tegura. None se we uko kumwifotoreza amafoto atandukanye ibyo byari byiki? Nuvuze ko ntegura? Tegura nyine. Uwakubwira ko ayo mafoto ari yamuhabura amaze akandundira amafaranga nanjye nkiyatsa ku myenda bigeza aha. Yewe. Ure yari yashatse kwikomeza. Nitamubwira nti ngiye kuguteranya n'umugore wawe. Yo. Undakaruca karumira. Narangiza nkubwira ko impamvu nafashe ayo mafoto menshi nyine gutyo. Ari ukugira ngo nzerekane ko twaryamanaga kenshi. Ikindi kandi nkamubwira ko nareba nabi. Nzamurega mu buyobozi ko nsaba ruswa ishingiye ku gitsina yitwaje ko nkuriye mu kazi. Nyagasani we. Waye iki? Umwa. Ibyo bintu uko kurabikora? Mbuzwa n'iki se? Ahubwo ko nzanakomeza kubikora. Ndakugaye rwose nukuri. Uramaze. Urumva umugabo wabandi watesheje umutwe n'umurongo. Urumva bari tazari bimye uburenganzira bwo kuba se w'umwana kandi ari we koko? Mimi. Ibyo ntibikureba.
icyo ngusabye ni kimwe. Uranyumva? Ndakumva. Mbikira ibanga nk'umuntu nizera. Ibindi nzirwareza. Urumva? Nta bundi bufasha ngo ukeneye umbabare cyane. Asoni. Aha. None se sheri, buryo bwose wari wibereye muri dushe? Niho ndi. Mpera kuvuga ko uje kwiyuhagira, ako nkurikije igihe wabivugiye n'igihe waziye, ubu wamaze no kwambara wanagiye ujya wagezeyo. Nakomeje kugira ubunebwe, ariko akanza n'ijaja rinyoke. Cyore? None se ko waje muri dushe wambaye inkweto zifunze koko? Ubwo nizo wageramo? Aposke. Ano ubwo nari nabimenye. Aha. Ariko ni ibiki biguhangayikishije muri iyi minsi ko nsigaye mbona udatuje mugabo wanjye? Naba naragukoshereje ntumbwire basi. Oya. Nta kibazo dufitanye rwose. None se ikibazo ni iki? Umunezero warabuze mu rugo rwacu. Usigaye uhora wigunze ntukinanganiriza neza. Yewe kugeza nubwo abana bangana kuriya babimbaza ngo papa hora babaye arakaye. Ubabwira komeze neza iwe nta kibazo. Kuki ushaka kombeshya abana bacu koko? Erega abana si ngombwa kubabwiza ukuri ku bintu byose. Ahubwo kubabeshya ni ryo kosa rikomeye kurusha yandi. Uzi ko ashobora kubikurana maze nawe akazajya beshya. Ahubwo se mbwira Mubara. Kwere niyazanye urupapuro ubuyobozi bw'ishuri bwamuhaye ngo ntiyishyuye kandi narinzi ko wishyuye byagenze bite. Uzi ko bashobora kumubuza gukora ikizami. Mahe. Karame. Nta mafaranga mfite. Iki ni igitangaza. Ni ko sheri. Kangahe ubura amafaranga yo kwishyurira rene ishuri koko? None se ku kazi ntibabahembye? Baraduhembye ariko nta mafaranga mfite. Ariko uzi n'ikindi Mubara. Iki? Nsigaye nakwizera pe. Wiki? Ibi bintu mazemo iminsi simbishira amakenga rwose. Ibiki se kandi? Ntabwo numva ukuntu aho twagahereye tuba mu bukodo utigeze ugira ikibazo cy'amafaranga y'ishuri. None ubu twamaze kwibakira inzu yacu bwite ndetse nta n'ideni rya banke cyangwa undi wari we wese turifitiye akaba ari bwo ubura amafaranga. None se niba ntayo mfite uragira ngo ngirene. Mubara, niba umaze kundambirwa ukaba usigaye wigira mu bandi bagore nabyo uzabimbwira. Ngo iki? Uzabimbwire mbimenye niba ndi uwiyakira nziyakire. Abagore? Ndambiwe guhora nkubaza impamvu ntugire icyo nsobanurira. Aha, ubwo natangiye n'aya matiku yawe kandi. Ubwo watangiye kujya mu bandi bagore se uzabura kumbonamo umunyamatiko? Kandi uwo mugore sinzi icyo ushaka. Ibintu utigeze umbwira kuva twabana, ubu nibwo ubonye ko ngira amatiko? Mubara, warahindutse kandi ubundi wari umugabo mwiza. Ikimbabaza ni uko utambwira ikibazo ufite basi ngo dufatanye kugishakira umuti. Kuko wamburanye iki ku buryo ushaka kujya mu bandi bagore? Ariko wa muzima wa mugore we, ninde wakubwiye ko nagiye mu bandi bagore? Niba atariho ni hehe? Niba atariho wagiye ni hehe? Ntukibasha kuba ku rugo, imbaraga sinzi aho uba wazimariye, wagira hano nakubwira utashwe. Wambabariye ukambwiza ukuri ko? Ukuri ni uko nta kibazo mfite, wumvise? Kandi nkwiyamye kujya wirirwa unkekera ibyo udafitiye gihamya. Urumva Mahi? Niba wumva nkukekera ibinyoma se kuki wowe utambwiza ukuri? Kuki wowe utumva ko ukwiriye kumpa amahoro ntugahore umbaza ubusa? Ni ukumbwiye Mubara? Ni ukumbwiye koko? Asuki, mfere mu nzira nigende. Yego. Utavaho unyemera n'umujinya nkakora ibyo ntigeze mbona. Yego nyagasani. Ubundi si ibyo urimo gukora wigeze ubikora? Amaherezo nzashyira mbimenye ye. Ninde wanshukiye umugabo koko? Ko mbere twajyaga inama tugahuza urugwiro ari umugabo mwiza unyubaha nanjye mwubaha. Urugo rwacu rusendereye umunezero. Ninde wibye ibyishimo by'urugo rwacu akarutambika moshi itanu utuma tugira uyu munabi kandi tutarawigeze? Disi mubwiye nabi none arivumbo yagiye atanakarabye. Basa mbabarire, si njye ni umutima umukunda ariko usobetswe n'amaganya yo kutamenya icyitambitse mu rukundo rwacu. Bita kimwanya. Kahore. Niko. Andre, ni wowe? Ahubwo se hano uhageze ute wangu? Niko.
Ni kutu jira mwurwa numa magari wose ngo basi tunasangira gacupa. Ni imamo y'Imana sinarinzi gukorera hano pe. Kandi koko cyaje ubwo duheruka mu mahugurwa sinigeze nkubwira aho nkorera. Wigeze uhambira rwose. None se hano waje kuhakora iki? A bose waho nkorera ari yantumye hano. Nabonyewe no bose wahanarishuti cyane. None se ko waje mu mugi sha ubwibanze kandi akana koko. Ubu nari kubira n'icupa rimwe nshaka tukarisangira kinywanya. Sha uretse ko ntanateganyaga kuhatinda. Ari nayo mpamvu nyine ntanaguhamagaye. Ariko sinari nzi ko buryo ukorera hano rwose. Hano mpamaze igihe kinini cyane pe. Ariya wasanga na mbere narajyaga mpaza nka gusanga. Birashoboka kabisa. Nuko tutari twakamenyana. None se Andre, karamakuri ya mushiki wawe. Cyane uriya mukobwa rero nakubeshye duhura gake. Nari nzi ko pasi wamuganije kuri yangi ngo ukumve icyo yitekerezaho. Erega ndamukunda cyane nubwo rwose ampunga. Sha, amaze iminsi ntahura nawe pe. Ubundi twajyaga duhurira mu rugo aho tuvuka. None mperutse mama arambwira ngo ntahaheruka. Mbese ubu nta makuru ye mfite. Yewe ndahombye nta kundi. Ariko baritaza bawihanganye wangu. Ntabwo ari kera nzageraho mushake tuganire mbimubaze. Ni ukuri rwose. Kuko buriya nanjye byarambabaje cyane. Uzamumbe. Nibi naba ngombwa nzabibwira mama. Niwe ujya mushobora maze amumbwirire. Ni ukuri bishobotse akangarukira. Nakwishima rwose. None se baritaza muteze yombi. Uba wumva agarutse wamwemera ko mukomezanya niyo myitwarire yadukanye koko. Inshuro 20 mu gihe kitageze no ku minota 5 ni yanjye. Mereza telefone yanjye. Nyigu utambwiye wari we. Mahi, ntumbwire ko wayitabye. Mubara. Ngewe nukajye umbeshya ntabwo nduruhinja bahije ari uko biboneye. Nube wayitabye gusa. Nakuni iyi nimero atari imwe mu bagore wirirwa mu batumye wibagirwa urugo rwawe. Umva wa mugore uko warusanze nimereye neza ko kwampaye amakuru. Uvura nshaka wiki koko wandetse nkituriza. Sha ugize amahirwe ndamwitaba yumvishe ko ari ngewe yanga kumvuga. Wamwitabye? Iyo mvugisha ngo mubwire nivuye inyuma. Mana we. Nako ni nge wabaye injiji. Iyo mbanza guceceka akambwira amabanga yanyu. Umva mbese ngo arabeshye. Kuvuze se ko yahamagaye inshuro nyinshi kandi umbwira ko wamwitabye. Wamaze kumwitabara komeza arahamagara. Sinari nsinziriye se telefone yakaguma ivibura bigatuma nkanguka nsanga yakubuze inshuro zitabarika. Umva mbese. Ariko ugomba umbwire uwari. Kwanza ariko mubara kuko wamburanye. Hari cyo nakubwiye se? Babaza nuko utambwira ikibura ngo ngishaka. Bafatira telefone mu bigenzo. Basi mbwira niba ngiye nkwitaho nabi kugeza aho ushaka bakwitaho kundusha. Nanjye ngo bakwitaho. Iyo baba bakwitagaho n'ubu maze kunanuka bigezaho. Mahirwe mugore nakunze. Karame mugabo mwiza mpora nifuza ko ngarukira maze umunezero twahoranye ukongera ukaganza mu rwacu. Urabizi ko nagukunze kuva kera. None se ubu byagenze bite? Nakoze iki cyatumye urwo wankunze ruyoyogo kandi utisha abandi? Tuzo ushyira umutima hamwe ndacyagukunda. Uracyankunda kandi utakinyitaho. Mubara. Karame. Mbabarira umbwire n'uwakuntwaye basi njye kumubaza ibanga yakoresheje nanjye ndikoreshe. Ariko wongere usindagire unsange dusabane nka kera. Esumwa. Niki? Ubwo iyiza wicara ukajya muri telefone nta no kunganiriza. Kandi aziko tudaherukana ubwo ntasoni koko. Isoni ziki? Watereye ikiganiro se nanga kugusubiza. Erega nuko mbona uhuze cyane. Ubundi se ko naje kwirebera mama ngo tuganire, wowe wari uri muri gahunda y'abo tugomba guhura. Umva mbese. None se niba mama adahari ntiwaba umubwira amakuru yawe. Umuntu tuba tumaze amezi 5 tudahura, wakabaye umpa amakuru menshi. Uri igitangaza koko. Ubwo rero ngize radio igomba kukuvugira amakuru. Ndarengana.
none se mwana kubutazanye umwuzukuru wundi mama we nta mukombuye ngo muki umwuzukuru ariko wa muzima Andre mujijwe niki se ngeze njya kwirirwa nzerera umwana nararushye sinahe ku mwana atazavanya icira stilo wabandi sha na uranze sarkose ubwo rero uri kwihakana ko wabyayi umva Andre kwiyamye ndakwiyamye ariko reka mbonereho nanakubaze mbaza siki eh nubwo nifuzaga kubaza iki kibazo mama yahageze kandi kutaje utwereka umuko mbere kumuko se ninde wakubwiye ko ngiye kurongorwa vugambo ufite none uyu munsi wenda ntugiye kurongorwa ariko banatwerekana papa w'umwana tukamumenya none se bizagumaho gusa ndamukwereka se ngo mumaze iki wagiye ureba ibikureba none se umwa eh reka nkore ikifoto mbwire niba nyirayo umunsi nawe wanzi uyu munsi ye do rebo uyu musore urabona naho muzi uyu muntu se uyu muntu muziranye ndere ninde se wayiguhaye ubundi wayambwira ibyo nkubajije sikariwe uwo nawe nzimaze nawe nzi rwose ubundi nkureho urusako ariko umwa ugushatse kuva ku musore twabari tazarutamuzi hasa ubundi urambaza iki ngizi kuri kandi ntumbeshye kuba makuru yose ndayazi wagicuce cy'umuhungu se niwe yazurashinga wombaza iki kandi twumvikana Andre niba waje hano uzanwe no kumvugaho ubusutwa uhaguruka utahe none se kushaka kunyirukana iwacu nyamara ibyo uri gukora se by'umwa uyu musore kurenganya kandi ubize neza ko ari papa w'umwana wawe nakazi kawe biza kugaruka nakumbabajwe n'uwo watwereye uwo mwana mwabyaranye n'abateza Andre ndakwiyamye ndakwiyamye ntugire ngo kubundusha imbaraga byatuma nakugirira nawe narasaze ibeshye se nakumenye iryo jisho rero n'ugire nyamara ushatse wavugisha ukuri nkwiyeme kushura nyuma Andre ndakwiyamye ngukurira gaho kuntuza urumva mvira mu buzima ntawe gutumye kubugenza ikindi kandi ibyo nkora byose ndabizi ntumpangayikire na mama ntiyigeze mpangayikira nkaswe wa mugingaho ko ndase wasazeho nawande nzifi zibaho ngaho ubuse ko cyo kimaze kugira imyaka 34 kitarashaka umugore cyari cyumva hari ibyo nkibaza wibeshye umugore ariko cyarangiza kikajyaho ngo baritazari ngo amafoto ibyo ntago bikureba eh uhimba uvuga gusa sesirewe ese kwa kakabari kari mu rusaku rw'inshira ahubwo urumva ubu haratuje numbwire ko muhora mu kabari hameze hatya cyane rwose maze ubu haratuje ko twaramenyere rwose ntacyo bidutwaye yewe reka nkubwire icyo nagushakiraga vuba ndumva ahantu ntabasha kuhatinda kandi ndashaka no kujya kwirebera abantu bavuye ku ishuri kandi nta wundi muntu bakira mu rugo mubaraka se ntahari icyo ni kimwe mu byo nagushakiraga kamba ubukunde bukubyaranyobeye mu minsi mike muzambona ku gasozi nirukanka kuko ndabona urushako runaniye pe cyakinze biteze mubaraka se mwarwanye buryo abatwana rwanaga nkamenya icyo dupfuye basi namenya n'uburyo mbyitwaramo ariko amahoro n'umunezero bikagaruka mu rugo rwacu bwira neza ngo uteze yombi kamba ndakumva ndabizi neza kuri inshuti y'umugabo wanjye rwose mbabarira umbwire utampisha umbwize ukuri niba uzi ikibazo umugabo wanjye afite muri iyi minsi uko imyitwarire ye yarahindutse cyane kandi iyo ngize icyo mubaza ambwira nabi cyangwa akampunga kandi namureba nkabona arahangayitse cyane yewe mahi karama nanjye byuma si iminsi mbona ameze nk'umuntu ufite ikibazo none se ko mujya muganira cyane ntabwo yigeze akubwira icyo ari cyo ashwita nanjye iyo umubajije ntacyo ambwira ahubwo akenshi nta nubwo abashaka ko tumarana umwanya ndetse ubwo abafite ubwoba kuza kubimubazaho cyane byanashoboka rwose none se ubusanzwe nta kintu mupfa nkurahiye izina ry'imana pe habe na kimwe mbere yo habaga hari icyo dupfa twaricaraga tukakiganiraho nta n'amahane abayemo nakora ikosa akarimbwira tukariganiraho nkamusaba imbabazi tukiyunga nawe kandi bikabuko ariko ubu ntaba nanashaka kumvugisha urasi mubara kuri kutwitegereza ra arihe do nyuza amaso kuri ya nkingi iri imbere yacu maze urebe ku ruhande ruhera hirya gatoya rireba do hari hafi y'umuryango ntabwo uri kumubona dore koko niwe disi ko ahise agenda se haragiye koko di kandi amaze umwanya twitegereza ahubwo nuko nari namenye ko ari we rwose mbere hose cyangwa mwari mufitanye gahunda kamba areka nayo da nayo pe aha uretse nze kumucunga basanga hari inshoreke bari bafitanye gahunda
ariko subwo yamaze kumbona gahunda yabigikomeje. Uransuye iwanjye koko? Ndishimye cyane ntushobora kubyumva. Karibu urukundo rwanjye. Karibu rwose. Erega nuko uba ushaka kunyihunza kandi ngukunda. Nawe ndabizi ko nkunda cyane. Ngaho usize ishusho. Karibu cyane. Umwari. Karame. Ntugire ngo nje hano ntuje. Oh, nta kuntu watuza erega. Iyo urukundo rwawe ari rwinshi ntiwatuza ndabizi. Humura nitumarana umwanya uratuza. Sibyo ngahicarira hano nkwakire nkwakiriza akabyeri gakonje se cyangwa ikondera agashyushye ntabyeri zawe nshaka kuko mana yanjye kubera iki se noneho reka nze nkwihereke wasanga uninaniriwe ukaba ukeneye ko ngufasha kuruhuka umwari karame muri ibyo byose uvuze nta na kimwe kinzanye hano iwawe bigenze bite se sheri kwiyamye bwa nyuma kwiki ntuzongere kunyita sheri sindi umugabo wawe nturi n'umugore wanjye nta na kimwe duhuriyeho ngo nta na kimwe duhuriraho nta na kimwe duhuriyeho nyine hanyuma se umwana twabyaranye tumutandukaniraho noneho ceceka se nyine wumve ikinzanye hano ngaha mbwira ariko kugabanya kunkanga da umva nzanywe hano no kukwiyama mu buzima bwanjye nyiyama aho wanteshereza umutwe n'umurongo ndarambiwe harewe uri kusenyera umuryango kandi nari nimereye neza nta kibazo nongere mbisubiremo nkwiyamye mu buzima bwanjye uranyama ukagira ngo wanyiyamye ujya kuntenda y'umwana twabyaranye muzajya mubyara nimurangiza mushake guhunga inshingano shikama wumve ntabwo nzihangana kwishingira umukobwa w'umwasa mubara ko ndi umuki ndi umwasama kuko nemeye nkaryamana nawe ukanterinda uvuga batarabona koko niba wumva wabyimbye ukaba ushaka kumenya uwo mwari ndiwe uzamubona di ngo mwari uzambona epfo ngo mwari umwari se urinde se ahubwo kuri umwanda ntunuke mubara ntunuke ubundi Imana yampemukiye ntiyatumye menyana nawe urabona ngo uranesha umurongo n'umuryango wanjye nanirwa kuwitaho wataye umurongo ujya kunshuka ngo ndyamane nawe urumva ubu njye nari nanze kuba umukobwa mwiza urambagizwa na buri wese nizeye ko atazanyanga nziza ngo nabyariye iwacu waramaze kuba warahabyariye si wowe se ni ukuvuze byose ni wowe wabikoze ubu umugore wanjye arinze aho atangira kujya kwishakira abandi bagabo bamushimisha atari uko ibibazo waneje bituma ntacyubakira urugo uko bikwiye reba nawe afite iyajya njyewe se ko abasore banyaga kuko nabyariye mu rugo waramaze ahubwo aho bukera uzantwara untungane nawe kuko sinzishingira gukomeza kubaho nta mugabo mfite hejuru y'uko ari we nyirabayazana zibaho se nyine zibaho iki utandakaza nka kurishyana wa mukobwa ahubwo cisha make nkubwire iby'umwana wakeneye umpa amafaranga urumva reka kwisaza ngongo iki ngongo iki umpa amafaranga yo kwita ku mwana wawe ngo se nabyumvise ni ku mwa ni iki tubaze iminsi tuvuganye ngo iki tuvuganye ngo iki se nyine ko nakubwiye ngo utekereze umushinga wakungukira umbwire amafaranga bisaba nyaguhe sinayaguhaye kandi menshi none uragira ngo ibyo ntitwabikoze nyira ngo utazongera kujya unyaka amafaranga ya hato na hato none ayo utangiye kunyaka nayiki naribagiwe nyakoresha ibyanjye none yashize ntacyo nkora aha maze rero muhore mu nyumvire kumvira icyo ari kuvuga kumvira wisara rwose ahubwo gira bwamumereza aya mafaranga n'ubundi niwari ujyana imbokoboko sa reka mbite nanava na hano utantera ubuzima yego ujyayo se ujyayo urasohoka hano utamuhaye amafaranga ngomba kumase nguha amafaranga urayamamereza ahubwo icyari kinzanye hano ni ukukwiyama unyiyama ariko iki wumvise ntabwo usohoka ngaho utamuhaye amafaranga di mereza ahubwo agira bwangu umwana ni iki uyu mugabo niwe ashaka umugabo arashakira iki se kandi mereza amafaranga umva neza iby'abo bagabo niko baritaza hano urahamara iki ni ukuri ni wowe narinje gushaka umwana ngo uze kugira ute narinje gushaka icyo utumvise narakwiyamye ntiwumva waritazari ntiwumva ndavuze ngo mbare kabiri ntakikubona ahangaha mani ivumbi mbura umuntu abasi ni abagabo bawe baba bagusanga si baho ngaho nawe abagabo banjye se bahehe
Uyu ni umukozi ntwari ibishingo uhora nyishyuza nkaho nishyurira karitsiye yose. Eh? Va hano baritaza. Unyise umucyo umwa. Va hano tumuka gira vuba. Siki. Muri iki gice cya mbere cy'umukino ingo yinguguna wanditswe na Nitanga Jean Paul mwumvisemo Mubaraka mwakinwe na Mukeshimana Musa, Mahirwe mwakinwe na Mukeshimana Jeannette, Baritazari mwakinwe na Twagira Evariste, Niyitanga mwakinwe n'Imana Ishimwe Samueli, Andre mwakinwe na Sibomana Emmanuel, Kambanda mwakinwe na Ndabananirwe Jean Dora Croix, naho Mimi mwamukinwe n'Umurerwa Solange. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe afasha amajwi akanayatunganya ni Mugira Neza Samuel. Ni Mugira ijoro ryiza. Ikinamico.